halo hallo ndabasuhuje nje kukwereka oyiro nziza ushobora kwisiga uruhu rwawe rukagaruka ibuto ukaba umeze neza kandi rukongera rukagorowinga rukamera neza iyi oyiro ntuyibure ku mavuta yawe ushobora kuba ufite amavuta yawe asanzwe ariko wamara kuyisiga dore ukayirenzaho iyi oyiro iyo uyisize nyine umuntu wese ahita yibona ko wisize oyiro, uruhu rwawe rumeze neza ni mu maso ntukibagirwe ijosi bigomba kugendana ugaruka ukamera urisiga uyashyira hejuru y'uruhu iyo wamaze gukaraba cyangwa umaze kwisiga ariko icyiza cyayo wakisigaye wasanzwe ku manywa nijoro ugiye kuryama umaze gukaraba ukisigaya ubundi akagukorera uruhu nawe wiryamiye ntubure gukoresha iyi oyiro iracyasinze gukora ibitangaza ku ruhu rw'abantu bakuru cyangwa abatoya n'abasuhuje mwese bakunze babama christina tv yambi yambi abantu ndanagenda bakunda abo tutari duherukanye yambi yambi niba aribwo bwa mbere waza kuri iyi cyano ntubure gukora subscribe likishare ndetse na komenti kugira ngo buri kiganiro cyose tuzajya tunyuzaho uzajye ukibona rero tuvuga ku miti y'indwara zitandukanye tuvuga ku bwiza tuvuga ku bantu bazinzwe tuvuga ku bantu batwawe inyenyeri tuvuga ku bintu bitandukanye mama kristina nicyo yaziye kare mamapasiteri amahoro amahoro nanone reka nkwifuriza amahoro y'imana niba uri muzima kandi no bitameze neza imana igucira inzira bimere neza ariko narababwiye ngo mu ubuzima buzima tube twikunda kugira ngo mu bwiza cyangwa mu rukundo cyangwa mu buzima dufite tubone gukundiramo kirisito kuko iyo umuntu ababaye no kwizera no gukunda kirisito biramurenga cyangwa bikamucika ariko iyo ukomeye cyangwa umeze neza ibintu byose wumva ari ame rero uyu munsi nta kindi nkuzaniye nkuzaniye oyiro iyi oyiro nayisize nubwo nakongera kukwereka kuyisiga ntacyo uhita umera nkamira nk'ikirahuri iyo wisize iyi oyi uruhu rwawe rura goroyinga rurongera rukamera neza rukagaruka iyi oyi irimo anti age iyi oyi niyo ishobora kuba ifite ifunguro ryose umubiri wawe ukeneye iyi oyi rero ni nziza kuyikoresha ntabwo bikuvana ku mavuta yawe amavuta yawe wayisiga ku manywa iyi oyi ukayisiga ugiye kuryama impamvu uri kuyibona ari igice nuko ariyo yagengeye nkoresha nashatse nayitekerejeho numva hari abantu bafite uruhu rwanze rukomeye rugize gute ituma uruhu uburyo ruri buto ituma ugaruka kuba umwana ituma ucamo ntabwo itukuza ahubwo ituma ucamo ugaragara ni nziza cyane ituma urebeka neza ahantu hawe hari hakomeye niba ari intoki niba ari iki biroroha ituma urambuka ukumva umeze neza ukumva ubuzima bwawe bumeze neza rero ntutume ntiwange kwihe ibyiza kandi ubishoboye kankwereke rero oyiro uraza ukabanza ugakuraho aka warangiza ngiyo wayibonye ko unyoherejeho ngize nkeya kuko nayo nisizeho ubundi ukisiga ayigadi iyo wisigana nawe wababwiye ngo usigana n'ijosi kugira ngo bijyane kuko yo irarambura nayo irakesha iragorowinga niyanti eji igusubiza ibutoya ituma wumva neza mva ntutange kwisiga kuri iyi oyiro iyi ni oyiro tuba twakoze cyane ariko ibirimo kenshi ibivangiye ibintu bivuye mu masa atandukanye ariko byiza byizewe biri ku murama rero hari ukuntu umuntu abwirango ngo ntabwo yitwa gutya uru ni uruvange rw'amawyiro ni uruvange rw'amawyiro cyangwa amanti eji ruba rwashyizwe hamwe noneho ukarukoreshereza rimwe ku mubiri nuka kugaburira umubiri wawe ukaba umeze neza mwabibonye ko nyisize mu maso ngiyi nyishyize no ku mubiri iyo uyisize rero uba ubengerana uba umeze nk'ikiyo umuntu wese bari kukubaza wisize iki wowe urasa neza mwana we mbega we byagenze bite wowe ukoresha ayahe mavuta ushobora no kuba wisiga vazerine yawe ushobora no kuba wisiga gikotoro yawe ariko ukarenzaho nijoro akaka ka oyiro nta hantu uzabona katukuje ntabwo uzazana ibintu by'umukara ku ntoki ntabwo uzazana amabara ntabwo uzazana iki aka kagaburira uruhu rwawe rwari rwumagaye cyangwa se rwari rwakakaye cyangwa se rwari rwakecuye kugarura ibuto kugaruka ibuto ukongera ukumva ubayeho iyi oyiro ni rudasingwa ndakwigiza uyikoreshe kandi iyi oyi rurizewe pe ndakubwiye ngo jyaho ho ndi kubikwereka ko nanjye ndi kuyisiga ntabwo ndi kukwereka ngo fata gusa nanjye turabifatanyije risizi oyo ni igitangaza ushobora no kuyiguha ugasanga n'ibara ryayo ryahindutse risa nk'umuhondo cyangwa agasa n'ubururu cyangwa kajya gusa na move ntabwo bisobanura ko ngo uhahita ariya ahubwo ibyo twavanzemo nibyo bituma rigira ibara runaka kandi ushaka agasa gutya karahari karahari cyane ntacyo bitwaye ariko fatizi oyiro ziri gukora abantu basigaye babaho bakunze uruhu rwabo utavuze atayiwe naramugaye ndakakaye amafaranga ariko nta n'uwamenya ko nyafite ntabwo uza ahantu bagurira rero mama christina yaje kukubwira ngo fata oyiro wenda akoreshe aka gacupa kamwe kajya kurangira ubwira tumva oyiro kariyiro byonyine uyikubitaho ukumva uri kugorobinga ubyumva wumva uruhu ruba ruto cyangwa se rwakira ibiryo byarwo ubyumva iyi ni oyo igaburira uruhu igaburira uruhu rwawe kugira ngo rwongere rubeho ibintu by'ubutashitashi ibyo bintu by'ibiki ntazi ubwoko byaje mu isura yawe ibyo bintu byumva rwose wikora ku mubiri ukagira ngo uri gukora kuw'abagabo cyangwa se gukora nyamaswa rwongere ugatoha ukaba muto rukaba rwiza rukaryoha koreshe iyi royo cyangwa reka mvuye ngo koreshe uruvange rw'ubuto uru ruvange rw'ubuto wongere wumve ubaye ntabwo urasubira ngo ubaye umwana ariko urasubira n’umubiri ngo ube ujye urinde usaza ufite umubiri w'ubuto utoshye utoto ntibyere ko bavuga utoto ah icyo kinyarwanda kiranze witoto uraba umuntu wese akwegera akubaza ati eeeh muntu nkawe mukuru yewe koko ubona dore nta n'utuntu tw'umukara ufite hano Twagiye twagiyehe nta n'utwo ufite aha twagiye twagiyehe iba yadukerenze nk'uko nabasobanuye ko dufite n'amavuta meza meza wongereho ngo meza ariko uyu munsi ntaze kuvuga kuri iyi oyiro niba rero wumvaga ukeneye kurera uruhu rwawe rwari rwakunaniye koresha iyi oyiro niba byari byanze aho uherereye hose yakugeraho ntuyirebe ngo uvuge ngo njye yongeraho gute byagenda gute mhm fatura uruvange rugera kuri ogiro zigera hagati y'umunani na cumi n'ebyiri zose zirera uruhu noneho zigateranira hamwe zarangiza ukisiga yooo mayida itagira ngo ntibwirengagikunde nta wundi uzagukunda nta wundi uzabikurebera nta wundi uzabigushakira nta wundi uzabigukorera niba uhaye umugisha wo kuyabona bikore niba ntawe ufite kandi ba wihanganyo banze uhaguruke ukore hari ibintu bimwe umuntu ajya gukora abanje yashaka amafaranga tanga akabanza yashaka ubuzima akavuga ngo ntungeze igihe cyo kwiryosha no kwinezeza ariko utaragererana naho kubona y'ibirayi banza ushaka y'ibirayi uyirayo ubu yihoreye ngaho rero ukoresha akantu ka oyiro niba ugakunze nyandikira kuri izo namba nurangiza unyandikira inibogisi aho wageraho aho waba uri hose kakugeraho upfa kuba uhawe umugisha wo gushobora kukagura uhabwa rero ndabakunda duhure ku zindi videwo zo naho